indirimbo yitwa Holly Branford ni ya Chris Brown, njye nitwa Kai Proctor. Indirimbo nyizi kora subscribe cyangwa following, unsabire uwo ushaka muri comment. Narabuze ubu ntabwo nzi dukumva mu gituza handya. Amaboko yanjye dukumva anyeganyega, ni gute nasinzira kandi ntari buruhuke. Reka ikirere kigwe ndi kukureba, mbona indabo gusa. Mfata nkomeze mfutse amaso kubera ko ndikumva ubugingo bwanjye buruhutse, ndikumva meze. Indirimbo yiswe ndikumva nakora, cyane twa Kai Proctor. Umeze uri sexy nk'imvura iri mu butayu, ndikumva nagukoraho. Reba isi hagarare, izuba rizime, n'inyanja yume, nibyo bintu ndi kwiyumva muri njyewe. Isi hinduka ubusazi, reka ikirere kigwe ndi kukureba, hanyuma nkabona umeze nk'indabo. Aka kantu kamfutse ku maso, iyo nkurebye banumva imana yanyitwarira, mpita mbona urumuri kandi mfutse amaso, nkiyumva nakora. Indirimbo nkizi n'ahandi wazikoretse kuri YouTube channel yitwa Kai Entertainment. Reka ikirere kigwe ndi kukureba, nkabona umeze nk'indabo. Aka kantu kampfutse ku maso ndi kukareberamo, nkumva imana yanyiruhukiriza, nkabona urumuri kandi mfutse ku maso.